uhoraho akomeje kugaragaza urukundo n'impuhwe mu bo yiremeye kugira akomeze kubayobora muri iyi si. Nk'uko tubizi, Imana yacu yatuye mu ishusho ye ndetse no mu rukundo rwe, cyo bituma akenshi niyo tugiye kure ye adushakisha kugira ngo atugare mu nzira y'umukiro, aduhe ubuzima, atuvane mu mwijima, atuvane mu gahinda, atuvane mu rupfu, aduhe ubuzima bunogeye. Mu masomo atagatifu tumaze kumva, mu isomo rya mbere turumva mu gitabo cy'umuhanuzi Malakiya uko uhoraho yatwohereje abahanuzi, kandi abahanuzi badutegura kwakira umukiza, kugira ngo batwibutse ko umukiza ugomba kuza agomba kuvukira muri twe, akatwibutsa ibyo tugomba gukora, cyane cyane gukora ugushaka kw'Imana, ariko n'ibyo agomba kutwigisha, ibyo agomba kutugezaho igihe cyo natwe twemeye gukira, twemeye kumuyoboka, ko tugomba gutegereza n'amaza ya kabiri aje gucira imanza abazima n'abapfuye, aje kugira ngo aduce urubanza binyuriye mu byo yatwigishije n'uko twabyubahirije. Ni nako rero agira ati, ngaha ngiye kohereza intumwa yanjye kugira ngo intunganyirize inzira, ngiye kohereza intumwa yanjye kugira ngo ibigishe ibyo mbashakaho. Natwe rero bakristo bavandimwe, twakiriye ugushaka kw'Imana, twakiriye ijambo ry'Imana, twarabatijwe, twamenye Nyagasani, twamenye icyadushaka, uko yadukije nawe yatuvanye. Natwe tugomba kumukurikira kugira ngo akomeze kutuyobora, akomeze kudukiza. N'igihe akenshi twigumuye ku Mana tuja kure ye, yakomeze kutugezaho ijambo rye, ahubwo tugomba kwibaza ati, se uwo Nyagasani utwigisha kandi ushaka kugira ngo tuzare ubugingo bw'iteka, ese turamukurikira? Ese dukurikiza amabwiriza ye, cyangwa twabaye babandi bo gusenga aho tugakomeza gusenga n'uburyarya? Twabaye babandi bo gukurikira Imana ariko nyuma tukongera gukurikira ibindi bigirwamana? Natwe turebe mu kwitegereza uyu mukiza uje kutugeza inkuru nziza, kandi twamwiteguye igihe kinini binyuriye mu ijambo tugezaho mu bahanuzi. Turebe ati, se tugeze tugarukira iyo Mana yacu, tugeze twicuza, tugeze twemera gukora gushaka kw'Imana muri wacu ya buri munsi, kugira ngo natwe naza arusheho kudusakaza imigisha ye, avugure ubuzima bwacu, asukure imitima yacu, maze ijambo atuzaniye, umukiro atuzaniye ukomeze kutuyobora kugera ku ndunduro, kugira n'umunsi azagarukira twabyumvisha ati, se nazaza azasanga bimeze bite? Asetse tuzitwara ute? kuko tutazi umunsi n'igihe azanagarukiraho, ahubwo ibyo atugezaho byose bizatugeza uwo munsi twabaye intungane, ubwo Data wo mu ijuru ari intungane. Ivanjiri ntagatifu turabona koko uko Nyagasani yagaragarije ibyishimo umuryango wa Zakariya igihe wari amaze igihe kinini nta mwana, ariko Yohani Batista wagombaga kuvuka kugira ngo ategure amazi ya Nyagasani, niwe koko ugaragaye muri uwo muryango ibyishimo Imana yabahaye. Ati, se kubera ko igihe cyo umubyeyi Ana yagiye gusama, umugabo we yakomeje kubaho atavuga kugira ngo ibitangaza by'Imana byigaragaze. Umunsi w'ivuka ry'umwana rero bose batunguwe nuko uwo mubyeyi we yahise yandika ku kabaho avuga izina rye ati, ni Yohane. Ari ryo namwe baba bari gutekereza, kandi baravuga ati, se kuko ibi bizaba bite? Ugiye kuza ninde? Abenshi bakomeza kumwibazaho bitewe n'ibitangaza byagaragaraga mu buzima bwo yaje atugaragariza we ubwe. Yohani Batista rero waje gutegura amazi ya Nyagasani kuko tubyumvise, natwe akomeze kututegura, maze uwo Nyagasani naza natwe tukomeze kumwibaza ati, se koko uriya ninde? Ariko ntabwo twamo kumwibazaho cyane, kuko akenshi yigaragaza uwo ari we mu bitangaza no mu bikorwa atugirira mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tumuhange amaso rero, tumwitegure, tumwakire, natwe atugire neza, adukora ibitangaza, kugira ngo nitumara kumumenya natwe tube nka Zakariya washimiye Imana, agasingiza Imana kubera ibyiza yamukoreye. Ibyo byiza rero dukoreye natwe dusingiza Imana, wenda duhumura amaso, akaduhumura umunwa, akatugaragariza urukundo rwe, bije bitubera buri gihe cyose impamvu yo gukorera Imana, impamvu yo gusingiza Imana, impamvu yo kumenyesha Nyagasani mu bantu binyuriye mu byo tugaragaza. Dukomeze kwitegura kwizihiza Noheli, ariyo kwakira Emmanuel hagati yacu, ayo kwakira Kristo, maze natura muri twe
akomeze kutuvugurura, akomeze kudukiza, atuvane mu mwijima, atuvane mu rupfu, atuyobore kugira ngo natwe tumukomereho, tugire ukwemera, maze tumwamamaze mu bantu, n'igihe azagarukira ubwa kabiri azasange twariteguye. Taifa la Mungu, kwa tafakari neno la Mungu asubuhi ya leo, Mwenyezi Mungu anaendelea kutayarisha kupokea mwana Yesu Kristo ambaye anakuja kuzaliwa kati yetu. Ni kweli tangu zamani aliweza kutayarisha waamini na wanawake kupitia manabii aliweza kujulisha ukuu wa Mungu ndani ya maisha yao. Na ndani ya somo la kwanza tunafanya tena hii kumbukumbu ya mapenzi ya Baba ndani ya ufalme wake, ili kweli anapokuja kutufundisha maneno ambayo anatayarisha kumpokea, tukumbuke ya kwamba anapokuja anakuja kutufundisha, anakuja kutupatia uzima, na tunapomtambua pia tunajitayarisha kwa ajili yake wa pili, ili aweze kutuonyesha, yaweze kutusindikiza na kuweza kutusaidia kuwa watakatifu na mapenzi ya Baba. Ndani ya Injili takatifu miujiza inapatikana ndani ya familia ya Zakaria, wakati kweli Mungu aliweza kuonea huruma familia hii wakimzaa mtoto, lakini hata kumpea jina inakuwa tena miujiza, kwa kuwa watu wanajiuliza, huyu mtoto atakuwa nani? Huyu mtoto anakuja kufanya nini? Kwa kuwa matendo yake yanaonyesha kwamba yeye ataonyesha ukuu wa Mungu ndani ya maisha ya wanadamu. Nasi pia kweli Mungu alitufikisha habari njema kupitia manabii, alitufundisha ndani ya yote, na kupitia maisha kila siku alitendea miujiza, lakini saa moja tuweza kumsahau na kwenda umbali wake. Ndio maana anakuja pitia kutuokoa ili tuweze kumwamini. Basi ndani ya misa hii takatifu tuombe neema ya kutambua ukuu wa Mungu ndani ya maisha yetu. Tuone wapi amekuja kwetu lakini tumemkataa, kusudi aweze kutuponya, aweze kutosha ndani ya udhaifu, ndani ya hali ya dhambi, na kuonyesha njia ya wokovu. Na vile vile tunapomtambua kama vile huyu Zakaria kutenda, aliweza kumshukuru Mungu. Aliweza kusema baada ya siku nyingi, ndiye anamshukuru Mungu kwa maajabu ameweza kumtendea. Nasi pia Mungu kwa mema ametutendea, na yeye anaendelea kututendea kwa siku za leo, na yeye anakuja kutuonyesha tumkaribishe ndani ya nyoyo zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya kazi zetu, ila tutendee mema, nasi pia tuendelee kumshukuru na kumtumikia, ili matendo yetu na tunaonyesha yaweze kutufikisha mwisho wa maisha yetu tunapokuwa watakatifu kama Baba mbinguni mtakatifu. Basi Mama Bikira Maria ndiye kutuombea ili tuwe wana wa Mungu ambao wanatenda mapenzi ya Baba mpaka mwisho wa maisha yetu tuweze kurisi ufalme wa Mungu. Nyagasani Yesu nabane namwe.